Legio Maria, igitabo gisobanura Legio ya Mariya, umutwe wa 36, Perezidiya zidahuye n'izindi. Gukomeza muri Prezidiyumu y'abato hagomba kubamo byibuze abantu babiri bita ku mirimo itatu yavuzwe mu ngingo ya 8 F, G na H. Iyo ubwo butumwa bukozwe neza buba ari imyitozo myiza ku bato, kandi bushobora no kuba urugero rwakurikizwa no mu bundi butumwa. Umureji ukiri muto yemerewe gukora ubutumwa bwe ari kumwe n'umureji ukuze. Kuri za Prezidiya zo mu bigo, byaba byiza bazirimo bagira umurimo bakorera hanze y'ikigo. Icyakora abayobozi b'ikigo bashobora gutinya ko abo bana barenga ibyo babageneye bakikorera ibindi. Ku birebana n'izo mpungenge, dore icyo umuntu yavuga. Baramutse ari abarejiyo ba Prezidiya z'abato zo hanze, ubwo butumwa babukora. Iyo badatangiye kwitoza kwifata igihe bakirerwa, nibamara gukura aho hari uzabishobora. Uwo murimo wo hanze ushyigikiwe n'amategeko y'ikigo babamo na ya Legio watuma bategura neza ubuzima bw'igihe bazaba bakuze. Ni byiza gushinga Prezidiya mu bigo by'amashuri nubwo abana bataha iwabo igihe cy'ibiruhuko, bakaba rero batashobora gukorera inama hamwe muri icyo gihe cy'ibiruhuko. Icyo gihe cy'ibiruhuko urwo rubyiruko ruzakorera inama muri za Prezidiya za paruwasi z'aho baruhukira. Abarejiyo bakwiye kumvishwa ko guharanira ubutagatifu atari cyo cyonyine Legio ishaka, ahubwo bwafasha gukorana umwete. Bazashishikarizwa rero gusenga no kwigomwa basabira ibyo Prezidiyumu yabo yifuza. Ariko rero iyo myitozo ntiyagombye kwitwa ubutumwa buhawe abarejiyo maze nabo ngo babusohoze mu nama ya Prezidiyumu. Iyo myitozo ya roho ntigomba gusimbura ubutumwa bufatika bukorwa muri Legio, ahubwo iyo yiyongera kuri ubwo butumwa. Abarejiyo bazitondera gutegura neza raporo y'ubutumwa, abakuru babo bazabigishe kuzitunganya. Kenshi umuntu ntabona byinshi byo gushyira muri iyo raporo. Birakwiye rero ko byakwitonderwa bigategurwa neza kugira ngo bigire icyo bigisha, bigire icyo bibigisha. Abarejiyo bato bagomba guharanira kugera ku bikorwa by'abarejiyo bakuru, bagafatanya kurwanira ingoma ya Kristo haba mu makuba cyangwa se mu bindi byago. Niba icyo gitekerezo gifashe ku buryo buhamye, kizabaherekeza kibatera inkunga. Barareke gutekereza ko iby'Imana bigomba kuba iby'akamenyero, umwana agumana mu mutwe ibyo abonye byose. Icyo gihe hagize ikibi kiba, nta kikimukura mu mutwe kibaho, naho yabona ibyiza byinshi, ndetse kabone naho yatsinda mu mashuri ate. Amategeko yo kugeragezwa ntareba abato, nta nubwo bakora amasezerano ya Legio, kuko badashobora kujya mu nama za kuriya. Ariko ku bindi nk'amasengesho, amategeko ya Legio, uburyo bwo gukora inama, kwaka imfashanyo, babikurikiza ku buryo butegetswe, mbese kimwe n'abakuru.